mugiye kwirirwa abanyarwanda abanyarwandakazi murakaza neza nanone kuri Daha nkuko twabibabwiye muri video icyumweru gishize twabwiye ko Daha ni urubuga rugiye kujya rubagezaho isesengura runabagezaho ibiciro waguraho telefone ku isoko ry'u Rwanda cyangwa ibindi bikoresho bya tekinoloji ni muri urwo rwego rero nkuko muri kubibona hano kuri kurano maka ano matelefone dufite hano kuri screen dufite amoko atanu iburyo ni yo nkoresha ngiye so dufite telefone eshanu uyu munsi tujye guhera kuri Samsung dufite Samsung gatanu na gatanu neo cyangwa Samsung S5 Galaxy S5 and Samsung Galaxy S5 Neo. Ku rundi ruhande kuri telefone ya gatatu mubona dufite ni iPhone 5S ikurikira ni iPhone 5SE ya gatanu mubona ni iPhone 5 murakaza neza rero nanone ikintu tugiye gukora uyu munsi turahera kuri video tugiye kuri Samsung gatanu turebe uko ikora turebe uko imeze byose murakoze nkuko mubibona ni Samsung S5 Galaxy S5 uko muri kureba hano aha ni imbere hayo nyine nkuko mubibona irajimije buno so nujya ku isoko ugomba kureba ko ifite hano imbere hano harimo amakamera harimo icyo dukunze kwita selfie camera hakabamo na sensor hari sensor yo ku gutwi imwe urabona iyo ugiye kwitaba telefone akenshi uyishyize ku gutwi hari ukuntu ihita izima muri screen hano rero haba hari sensor yerekana ko hari ikintu kiyegereye ikindi aha ni inyuma hayo urabona ni S5 nkuko inyuma ibimeze hano aho twita iburyo hariho power button cyangwa buto yo kwatsa no kuzimya aha handi munsi nkuko tubibona harimo USB cable cyangwa aho ushobora gucagingira ifitemo kabiri hari lightning cable ushobora gukoresha nyine ahanga lightning cable cyo dushatse kuvuga ni ya cable ushobora gukoresha ucaginga umuriro ariko ushobora no kwikoresha wohereza ayo madata muri telefone cyangwa ukuraho amadata muri telefone ikindi aha hejuru nk'uko mubibona iyo ifite ecouteur ifite headset jack aho ushobora gushyira ama ecouteur nyine ukumva indirimbo aha ni inyuma nk'uko mubibona hano ifite kamera hano inyuma aha hariho na microphone cyangwa speaker niyo ikoresha mu gihe wakoresheje hoparler cyangwa loudspeaker nk'uko tubivuga mu Kinyarwanda n'ahangaha ibiri so mbere y'uko nkomeza tukayata twareba uko ikora najya nkumbwire ko ino telefone ukuntu ikoze ino kamera y'inyuma mureba ifite megapixel 16 y'inyuma mu gihe ino kamera y'imbere twita kuri selfie ifite megapixel 2 ikagira kandi RAM 2 RAM cyo dushatse kuvuga n'uburyo ni nka memoire ibika ibintu biri gukora ku kanya kuri telefone yego ikindi inyuma ifite akenshi ama Samsung S5 asohoka afite gigabyte 16 imbere ino telefone isohoka ku ruganda yasohotse muri 2014 ubwo nugura nyine umenye ko ugiye kugura telefone yavuye mu ruganda muri 2014 ikindi kuri bateri yayo ibamo hano bateri yayo ifite miliampere cyangwa uburyo bwo kubika umuriro cyangwa capacity yo kubika umuriro 2800 ni ukuvuga ngo hari izigira n'5000 urumva iyo bateri ifite uburyo ibikamo umuriro ifite miliampere nyinshi nibwo ibika n'umuriro igihe kinini iyi rero ubu ifite miliampere 2800 tangira tuyatse turebe ese ikorite koko tubimenye tumenye n'uburyo byose
uko turi bubirebe turabirebera hamwe dufatanyije kugira ngo ubutano ujya ku isoko ujyumenye icyo ugiye kugura ntuzahengwe kandi unasobanukirwe. Kuyatsa rero dukoresha ya buto naberetse hano, iyi ngiyi iri hano uri kureba hano, urayikanda nyine nk'amasegonda nka 3 cyangwa 5 utegereze ihita vibra urana kiri kwaka. Dore ngibira birimo nutabonamo kugira Galaxy Samsung S5 umenye ngo uri guhendwa na cyangwa baguhaye ikintu cya pirate. Dore ni gucya yaka phone iturutse S5 nzima nziza ni gutya yaka kandi cyashya uyiguze ku isoko. Dore ngiye hano. So ikimara kwaka ngiba hangaha urayata nyine uraswipinga cyangwa uranyereza urutoki ifunguke gutya ngibe hano. Nono ikintu tujye gukurikizaho tugiye kureba ese ni gute nshobora kumenya capacity ya telefone yanjye, ni gute kuko hari giye bakubeshya ibintu cyangwa bakugereka nka telefone ifite nka gigabyte ngo ni 200 cyangwa 128 washyiramo nk'amafoto abiri cyangwa indirimbo ebyiri ugasanga telefone isa yuzura. So tugiye kureba noneho ese ni gute nshobora kureba memory yanjye, ni gute nshobora kureba Samsung. Ama Samsung ikindi kintu nibagiye kubabwira arabala ya pirata cyane, hari uburyo ushobora kuzireba, hari bumwe muri ubu buryo ya hari bumwe amakubera kuna Samsung ya pirata, ariko ushobora kureba uburyo ukareba originality cyangwa ukareba nimba koko ifite umwimerere. Kugira ngo birebe rero ujya hano kuri phone hamwe duhamagarira aha, ugakanda akanyenyeri akadirishya 0 akanyenyeri akadirishya, ujya kana kana akadirishya kandi bahita baguha ino screen imeze gutya. Aha rero ntushobora kurebera ibintu byose, dore ushobora kureba sensor, dore ngari ya masensor muri telefone buriya ifite iyi ngiyi, ifite accelerometer. Accelerometer ni kwereka ino sensor, dore accelerometer sensor ni sensor ikwereka iyo ugishyize nk'aha. Abantu babyize muri babizi cyangwa babyize twabize muri secondaire kera, hari ama axis twita ngo ni x y na z, urabibona hano nureba ahangaha neza tuje kureba hano imbere. Hari ahantu ubona handitse ngo ni X, Y na Z. Hari X, Y na Z ni angle nyine telefone yawe ibiriho. Aha nyine dore harimo ama sensor bakwereka aha. Harimo n'indi kandi, hari indi sensor yindi kurikiraho ni proximity sensor. Hari n'indi ho ni barometer na light sensor. Iyi light sensor ni yahindi nk'igihe bakoresha ngo urana kurugero iyo washyizemo ngo automatic light, hari gihe iyo uri ku zuba ubona urumuri rwiyongereye uhajya mu mwijima ukabona telefone igabanuye urumuri, ni no sense bayakoresheje. Indi sensor dufitemo na gyroscope na magnetic, naha ni kindi kimwe nacyo ushobora kurebaho ama sensor telefone yawe ifite ubundi ugasubira inyuma nyine nk'ibisanzwe. Hano iyo ushaka kureba n'ikindi ushobora kureberaho ukareba umutuku, iyo kanda kuri red zero kunihitisa ushobora gusubira inyuma ukajya no ku cyatsi ukajya no ku bururu, bano bakwereka ukuntu bugaragara. Ikindi bakwerekana hari na vibration ubiri ku vibra ugasubira inyuma, harimo byintu byinshi hano. Ariko mu gihe ubonye ino screen kuri Samsung yawe wagiye kugura kuri Samsung, umenye ko nayo ni kimwe mu byo ushobora kureberaho ko telefone ishobora kuba ari original atari pirate. Ya nyuma yo kureba ko ishobora kuba rero telefone yawe original urebe biriya bice, ushobora no kujya muri setting nanone cyangwa muri settings sinzi uko twabivuga mu Kinyarwanda, ukinjiramo hano. Iyo umanutse hano hasi urabona ko hari uburyo bwinshi hano hejuru babikwereka, nimba turi kugendana neza hano hari dufite ngo ni quick settings, connections, phone controls na general na applications. Aha haraho rero ushobora kujya ukarebera iyo muri hano muri general hejuru kuri tab yitwa ni general. Aha umanuka ushobora kuba wamanuka hasi hano hasi ukareba about phone. Iyo uje kuri about phone niho ushobora no kuba wakwa updatinga phone yawe ukava kuri android version runaka ikagera ku yindi. Mu gihe nkiri aho ngaho ntaraharenga nababwira ko iPhone ino telefone ino Samsung S5 igisohoka yasohotse mu ruganda ifite Android version ya 4.4 ariyo twita ngo ni KitKat, ariko ishobora kuba updated ikageza cyangwa ushobora kuyupdatinga ikagera kuri Android version ya 6.0 cyangwa Marshmallow.
So ishaka kugurana nk'iyi yacu ifite guhera kuri 5 nimuri kubireba hano hari Android version 5 ariko ushobora kuza kuri system update hano mu gihe ufite internet igacwa checking update ikaguha ama update yawe yandi nyinagezweho yayo ikindi kandi none ushobora gukurikizaho dore n'izina hangari riho ni device name hano barabikwereka ushobora kuhinga kunyine iza iki n'icyashya hano baba hariho S5 ushobora kuzana kuri status rero ukareberaho hano ukareba battery level utarebe hara hejuru ukareba nyine uburyo umuriro usigayemo ukungana byose hano ushobora kurebamo ikindi na serial number ushobora kuyirebera aha iyo ubitse ino serial number ya telefone yawe hari uburyo bwinshi ushobora kumenya aho iri cyangwa nimba banayitwaye ukamenya aho iri wifashishije irindi koranabuhanga n'ibyo tuzabereka nyuma ikindi none telefone hari ishobora kukwereka igihe imaze yaka dore nk'ubu ngubu igihe twayakirije hamaze hashize iminota 6 yaka ya ikindi nakubwira kuri no 5 ino S5 Samsung ifite fingerprint abantu benshi nziko dukunda gukoresha fingerprint dore ifite fingerprint hano hasi ushobora gukoresha ushyiramo fingerprint yawe kugira ngo telefone yawe uyifungure akaba ari wowe nyine ushobora kuyifungura fingerprint yayo rero wakwibaza ngo iba kuri ino buto iri hano iyi buto tureba hano niyo ikoresha ushobora kuzaho hano uje hano kuri fingerprint hano ikubwira gushyiramo fingerprint yawe ushobora kuza kandaho hano nkemeza hano nshobora gushyiramo rero fingerprint yanjye ariko yo kugira ngo ushyireho ucishaho gutya hano ugenda umanura hariya sibyo ntabwo ushyira ngo ugumisheho yo ucishaho umanura gutya nkuko barimo barabikwereka hariya ikindi nanone kandi ikindi ushobora gukoresha kugira ngo urebe no mwimerere wa telefone wawe yawe igihe wamaze uri gukoresha amadata ushobora kureba data wakoresheje ni kuri data usage hano ujyaho hano ukazireba ikazikwereka kuko twegeye nta kintu turayikoresha nta na rimwe turakoresha internet kuri yo niyo mpamvu rusi hameze kuri yo bakwereka ko ari byte 0 hano hejuru nkuko nababwiye kugira ngo umenye ko telefone yawe kuko ese ni Samsung koko ifite umwimerere ibyo bambwira ku isoko bari kunyereka ibyo mucuruza ari kunyereka ntabwo ari kumbeshya iyo telefone koko ngiye kugura niyo kugira ngo ubibone ujye hano kuri about phone none ko bakubwiye ngo ni ifite ngo ni Android version ya 5 ariko ushobora kwibaza ati se koko ibi bintu bari kunyereka koko nibyo cyangwa si byo bari kumbeshya kugira ngo rero bimenye ubigenze ute uzaho hano kuri Android version ubona hano ugakanda inshuro 5 ikwereka iyi ntuzi no kuvuga ngo Android version ya 5 niyo twita ngo ni lollipop urabibona hano byanditsemo ahangaha ngiba ahangaha kuko nkanzemo inshuro nyinshi dushobora gukora namo nabo kandi kabikwereka no kuvuga ngo ino Android version ya 5 iva ngo ni lollipop nukandamo hano nk'inshuro 5 kaba nta kintu baguhaye nge nakugira inama ko niyo telefone ushatse wagira gute wayireka ukayisubiza umucuruzi ukamubwira akaguha iyindi telefone ifite imwimerere wayo ushobora kureberaho ikindi nashobora kukubwira mu Rwanda muzi ko dusigaye twateye imbere dufite 4G niyo nyine mbamenyesha ko ino Samsung Galaxy S5 ntabwo ifata 4G igira ikoresha yonyine technology ikoresha ni 3G niyo yonyine ikoresha ikindi indi technology nziza ifite tutagira abantu benshi batazi iyi technology ngo ni NFC iyi ngiyi bayita near field communication iyi rero ushobora kwibaza ngo ikora gute iyi near field communication abantu bagenda Kigali bakorera cyangwa bakoreye ingendo muri Kigali tuzi bira ibintu bya tap and go kuriya ushyiraho karaga karita kuri ya mashini iri mu modoka amafaranga akavaho hari ya buriya barimo technology ngo near field communication near field ni kuvuga ngo ni nka ni communication ikoreshwa n'ibintu byegeranye cyane nuvuga ngo ino NFC ushobora kuyikoresha nko mu bihugu byo hanze muri za Amerika mu Burayi no mu Bushinwa hari technology bahari ama application bafite akoresha noma NFC ushobora gukoresha wishyura ikicuruzwa muri mu iduka utatwaye ikarita ya imwe ya banke twita ngo ni ama credit card ugakoresha ino NFC ugashobora kuba wakwishyura ikintu cyoroheje ikindi nyine nababwiye ifite na wifi turayizi ko ari hamwe ushobora kugenda ugahagarara ahantu bakaguha internet cyangwa ugafata internet na za bluetooth ikindi ino airplane mode kinivuga
hari igihe udashaka kuzimya telefone yawe ushaka kuva ku murongo ko nta muntu kuderanja ukagira ngo uyizimye ariko nyine uve ku murongo ariko telefone yawe itazimye cyangwa udakuyemo sim card uza hano muri airplane mode ukayatsa hano urabona ko iri off cyangwa irajimije ukayitaninga on so nyuma yaho ikindi kintu nabafasha kumenya kuri no kuri telefone nuko ibiciro byayo iyo ugiye ku isoko ryo mu Rwanda hari ibiciro utagomba kurenza kuri ino Samsung 5 nujya yo kwigura hariho hose ni hagati y'ibihumbi 70 n'ibihumbi 90 ndaza kushyiraho nimero n'iduka ushobora kuba wayigurira mugiye mu mujyi bagufasha baba bazifite ushobora kutatwa gufasha ariko hagati ahandi wajya hose hagati y'ibihumbi 70 n'ibihumbi 90 ayo ntuyarenze nujya hejuru ushobora kuba uri guhendwa ikindi kintu narenzaho kuri iyi telefone nuko ifite Samsung buryo yakoze hari application bafite ishobora kugufasha kumenya igihe imenya ati waryamye amasaha waryamye wabyutse isaha bitewe nuko hari application muri telefone ifite ikoresha imeze gutyo ibaze kuba ufite telefone ishobora ukaryamye ikamenya ko waryamye wabyuka ikamenya ko wanabyutse iyo wagenda ikavuga ati wagiye ahantu hangana gatya cyacya wakoresheje ibirometero bingana bityo speed wagenderagaho ni iyi ni ingutya iyo application rero nta yindi ni application ngo ni Samsung Health kuri S5 yitwa ngo ni S Health gutya uyikandaho gutya ni bisanzwe ukakanda next nyine ukemeza aya mategeko n'amabwiriza byabo ngi nimba ukwiyetinga cyangwa ushaka gukora account ya Samsung eka gituyireke ibyo ze hano bagusaba gushyiramo izina ibyo washyiramo byose kadushyiremo dash ugashyiramo ni foto n'igihe wavukiye ukemeza bakagusaba guhitamo na agenda yawe tuvuge duhitemo male cyangwa umugabo ugakanda next hano bakagusaba guhitamo uburebure bwawe urabona ko byose n'ibiro byawe ubyihorere hano ugenda nyine uhitamo bitewe n'ibyo ushaka ngibi hano ubundi iyo urangije hano kana kuri start ni ukuvuga ngo ubu ngubu rero bakubwiye ngo your step are now being counted bivuze ngo intambwe za nyine zitatangira bazibare nuzaga kugenda ishobora kukumenya intambwe wateye nimba uri kwiruka uko umutima wawe utera ikamenya n'ibiryo ikaba yanakurekomanda ibiryo urya ikamenya na byamenye navugaga ngo uburyo uryama hano harimo ibintu byinshi ushobora kugufasha abamwe namwe rero nabafasha kuba bafite amafaranga make bagura amatelefone iyi ni telefone nanone nanjye nabarekomanda cyangwa nababwira kuba bagura ku isoko kuko irahendutse kandi ni nziza kandi ifite ibintu byinshi nkuko nabibabwiye megapixel y'inyuma telefone ifotora neza megapixel ni uburyo nyine n'ubushobozi telefone yawe ifite bwo gukamera iyi kamera mureba hano ibufite uburyo bwo kuba ya kamera ikoresheje tekinoloji yitwa ngo ni megapixel 16 mu gihe iyi kamera iri hano imbere iyi imbere yo ishobora gukamera ikoresheje megapixel 2 murakoze rero ndaza gushyira nimero hasi z'ahantu wadusanga na niduka wadusangamo dukorera mu mujyi hano i Kigali ushobora kuhagera ukamenya telefone aho zitwa tukaguha telefone z'umwimerere nawe ukajya ushobora kuba wanabireba ukamenya ati kandi nk'uko twabibabwiye tugira ngo tubafashe kugira ngo mugiye mudahendwa mudakomeza guhendwa ku isoko ryo mu Rwanda waba uri mu ntara y'iburasirazuba iburengerazuba amajyepfo amajyaruguru n'umujyi wa Kigali iduka ryose ujya kuguramo telefone ugenda uzingiye telefone nshaka ni iyi ngiyi igura igiciro kuva aha kugera kuri aya kuko bishobora guhindurwa bitewe n'iduka cyangwa umucuruzi we yayikuye ariko iyi ngiyi kugeza uyu munsi hagati y'ibihumbi 70 n'ibihumbi 90 mu Rwanda ushobora kuyibona ikindi ifite mega nk'uko nabibabwiye ifite ububiko bwa gigabyte 16 nagira ngo rero mbashimire kuba twabanye muri iki kiganiro ubutaha ujya ku isoko ugiye kugura iyi Samsung Galaxy S5 cyangwa S5 uzagenda witwaje ibihumbi 70 hagati ya 70 n'ibihumbi 90 ubundi nk'uko warebye iyi videwo hari ibyo twaberetse urebe ko bataguhaye pirate bigendewe ku byo ubona n'ibiteruye hari uburemere wumva ibifite
n'uruhu rwayo urabibona uko rumeze abantu muri kureba hano neza hari uburyo urumeze uruhu dore turi kureberaho twese hano hari uburyo uruhu rumeze nkuko tubibona hano twese dore ngibi ndagira ngo mbashimire kuba twabanye muri iki kiganiro tuzakomeza kubagezaho n'andi matelefone yose uko tuzagenda tuyabona ubu twahereye ku ma Samsung n'ama iPhone turabigenderayo hamwe no mu minsi iza mu kindi cyumweru tuzabagezaho indi Samsung uko zigenda zikurikirana andi moko stay tuned guma ku murongo nkwibutsa kugira ngo ukomeze ukurikira ibiganiro byacu ukande subscribe na like na share n'inkunga uduteye ikomeye kugira ngo tukomeze tubagezeho ibyiza kandi tukomeze tufashe umuryango nyarwanda kugira ngo nawo ntusigare inyuma mu ikoranabuhanga kandi ntuhendwe murakoze yari dah.